Ubu kizagwa. Eh? Ubu urabona kizajya uri bugiteme kikagwa. Nzaza nkubiteho gake gake kugeza kimanukiye ko kirambangamiye. Wakiretse. Oya, kirambangamiye. Ubu ngubu nk'aha nagombye kuba nahateye wenda nk'indi nsina, ariko uyu mwanya wese cyatwaye ntabwo hose insina ntabwo zibona ukuntu zikura neza. Kandi ikindi, iyo harimo imyaka yanjye, abana bakaza baje gushaka tuno turabo, ugasanga bari gukandagira imyaka yanjye, ndakimaraho. Ubwo niyo mpamvu uri kugitema? Eh. Nese simbona hari igihe kizana agacucu, ukaba wanakicaramo unaniwe. None se nta zanjye zifite agacucu? Wa mungane, cyangwa ugiteme uzahatere wenda nk'igiti cya avoka, ariko noneho yose iyo myaka ntibayikandagira bakayimara. Wayikize. Zana ngufashe, zana nanjye nkubiteho. Ubu ushoka ko ruremereye. Eh. Oya sha, zana hano, zana hano. Ntabwo ari uko basi. Kwi wowe urukwasobanura gutya ugutwi ushaka gusukata igutema ukuguru. Nese uragira ngo bite gute? Ukubita winjirizamo. Mbese ubundi iyo ushaka nk'umupanga? Umupanga ntabwo wazaki, kirakomeye cyane. Mu mujyi rero bagira imashini bakatisha ibintu bigahita bigira. Byaruta hano se ni mu mujyi? Eh? Nyine. Byaruta umuntu agateramo umwembe, ipera, umuntu akajya kuyagurisha kuri atanu atanu cyangwa icumi icumi, sibyo? None ubwo ko bakandagira imyaka baje guca indabyo, ubwo noneho ushyizemo ibyo barya, none ntibabimaramo? Umva rero nkubwire. Nari mfite Abe nduhukaho. igitekerezo. Nashakaga ko na urabita kwica. Harimo udushyishyi gahita kajya mu munsi. Nashakaga ko nyine njye nawe dukora business yo guhinga imyaka, none nyine tukabigira official, noneho tukabigira nyine ibintu bihoraho, bikaba business nyine. Official? Tukabigira ibintu bihoraho, ku buryo noneho tubigira business, tukajya duhora tugira ute, duhinga imyaka. Icyo dusabwa ni umurima, kandi imirima irahari, uri kumva? No kuba twa imbuto twanazigura zo gutera. Ego ko mana, ntabwo mu kanya wariye. Hano hantu haranyahagije. Umva si none se ubwo urumva atari byo? Ku buryo tuzajya dufata ibintu tugahingamo ibintu bitandukanye. Wenda tukavuga nk'iki gihande tugiye guhingamo ibishyimbo, iki duhingemo amashaza, kiriya duhingemo ibishyimbo, gutyo. Ariko nta murama w'inyama ubaho. Umurama w'inyama se ubaho? Urumva ubaho? None se Inyama ko bazibaga barazirya. ari umuntu ugeze kumbwira ngo muri Kongo ngo bahinga inyama. Yarakubeshye yewe. Inyama se bazihinga gute? Wowe ushyize mu bwenge bwawe, urumva inyama ari ibimera? Okay. Nuko manuka ibiryo byose biva mu murima. Twagiye. Ubwo tugahinga iki n'iki? Nyine twareba imyaka cyane cyane ikenerwa ku isoko, akaba ariyo duhinga. Sasa ubwo twari tumenye igihe bizerera n'iki, ko njya nasobanukiwe ibintu byinshi cyane? None se imyaka si igira igihe cyo guhinga, ikagira n'igihe cyo kwera? Tuzagenda tubaza nyine, tubaze amakuru ibijyanye no guhinga, hanyuma dufatikanye nyine. Kandi rega na mama wawe arabizi, yajya atugira inama. Sha, niyo wambwiye ko wagira ngo ntabwo business uri kuyumva. Nese tuzaguma gutya, urumva abana bacu bazabaho gute? Ubu se ibi nibyo bizadukiza? Nibyo. Aho kuze ntabwo uzi abantu bakijijwe n'imyaka, bacuruza imyaka? Ntacyo, tugiye gushaka umurama, ariko njyewe urabizi ibintu byo guhinga ntabwo nabishobora, byo guhinga ahantu hangana gutyo. Ubwo tuzajya dushaka abantu bazajya baza bagahinga. Nyine oya, niyo nyine natwe tuzajya dufatikanya wenda nabo, tunabashyiremo ko ari business, ariko natwe dufatikanye nabo duhinge. Erega ibintu byawe iyo ubyibereyemo nibwo bigenda neza. Wibereye mu kundeba. Tugeze mu by'amasoko se? Iyi mirima yaduteza imbere, twe tukaba n'abakire Tugakira nyine. n'abandi bantu bose. Rero uragira ngo usubize iki kindi, uretse kukubwira ko tugomba gushaka abantu bazaza bagahinga, tukajya kugura n'imirama, hari ikindi? Imirama cyangwa imbuto? Imirama. Imirama se n'inyanya tugiye guhinga? Aho uzi ko wagira ntabwo wavukiye mu cyaro, cyangwa ubona basarura ukarya ibishyimbo, ujya ubona ari imirama batera? Ariko nyine ubwo wavuga ntabwo igitekerezo cyanjye wagitesha agaciro. Ubwo tuzagura imirama y'ibyiga ku mirama, tugure n'ibindi bitagira imirama bigira imbuto, tugatera imbuto. Nta kibazo. Ese none se inyanya zonyine zigira imirama gusa? Nyine hari n'ibindi. Karoti? Umva nyine. Ay, oya, Yego, karoti nta murama igira. Na karoti. Intoryi? Ese ibyo nibyo ndi kukubwira tugiye guhinga. Tugiye guhinga iki? Wenda ni dushobora no nabyo kubishyiramo, ariko twibande ku myaka nyine. Kandi ikindi na voka, ziriya voka mwirirwa mupfusha ubusa nazo zirahenda i Kigali, kuko voka imwe igura nka 200. Niyo okay. Banza umbwire ko wanyumvisha. Nakumvisha. Wabyumvishe? Niyo. Ni icyo unjombye. Reba ko mana. Ariko niyo, ubu uzabimenyera ryari? Kumenyera byaranze.